nkandushije ibitekerezo akandusha gahunda abanyamuryango bashaka ndetse kabari nawe bahitamo ibyo numva bitantera ubwoba ko ibyo byose ndacyari muri football cyo nifuza no kumupira w'amaguru utera imbere abaye afite ibitekerezo bigaragara abanyamuryango baza kubona nibyo biziba nta kibazo ibyo byose ntiyo mu majyaruguru kugira ngo utsindwe ariko ntabwo ari ubwoba cyo narindi munsobanura ariko niyafitemo icyizere ariko byose biratandukanye ndabiteganya kidashoboka ni nayo mpamvu abakandida bari babiri ariko mfite icyizere cyinshi cyane nkurikije uko nganira n'abatora inteko itora yacu turayizi namwe ngira ngo murayizi ndetse n'uburyo tuganira na experience mfite mfite icyizere ko nshobora gutsinda ariko ntabwo mfite ubwoba bwo kuzatsindwa nubwo byabaho ntabwo ari ibintu biteye ubwoba ya amatorerega burya amatora ni amatora nk'uko twari tubivuze kuko ndibuka hari n'igihe habayeho umukandida umwe nabwo ntiyatorwa ariko benshi bashyizemo oya babona kimwe cya kangahe cy'abanyamuryango kitamu ari oya impfabusa bahita bamubwira bati amatora arahagaze ntabwo hatowe so icya mbere ni imigabo n'imigambi bwana Olivier imigabo n'imigambi yawe muri football ni iyihe cyane cyane uje muri football inavuga ko hasa n'aharimo icyasha kugeza ubu amavubi harimo kwitwara neza turareba tugasanga football yacu icyerekezo tutazi ahantu kirimo kujya abana byapfiriye hasi nta cyerekezo cy'umupira vision hayo uje guhangana n'ibi bintu gute wipanze ute muri rusange urakoze icyo utangiriyeho nicyo cyiza niyo sura y'umupira w'amaguru ngira ngo nta kintu gifite aho gihuriye n'umupira w'amaguru abantu bakizera ibintu byose nyirango twabaye nk'abantu b'abafariseri bari aho ngaho kandi nyamara urebye akazi gakorwa muri football abayobozi b'amakipe cyane cyane n'abo bafatanyije abafana abaterankunga baba bakoze byinshi cyane ariko hari ahantu bigera ntibigaragare bikabyara amahane bikabyara ibibazo bikabyara kutishima kw'abanyarwanda kandi aricyo abantu baba babikorera muri rusange ni ibintu bibiri ngira ngo challenge hari ikomeye ni ukuzamura n'icyo cyizere abantu badufitiye cy'umupira w'amaguru abantu tukababwira ko ibyo dukora bifite gahunda kandi izagira aho igera ikindi ni no kubitegura ku buryo bwa tekinike tugashaka abatoza badutoreza abana guhera hasi tugashaka uburyo bundi bw'imiyoborere kuko nicyo kintu cya mbere imiyoborere ya federasiyo kuko urabona federasiyo niyo abantu bose baba bareba ni federasiyo nyine harimo abanyamuryango benshi cyane ariko federasiyo ntabwo ari umupira w'amaguru mu Rwanda ngira ngo no mu bitekerezo no mu biganiro abantu benshi bakunda kwibeshya bagashaka ko federasiyo bwayo ari itungana neza ari ijya ku murongo ari igaragaza report accountability ariko ntacyo byaba bimaze abanyamuryango bacu batabikora kuko niho umupira uri ngira ngo inzu ndimo ni inzu nk'aho umuntu yaza guhaha ibitekerezo byinshi muba mubifite iyo uvugana n'umuntu wo mu cyiciro cya kabiri ni urugero akakubwira ko muri federasiyo hari ibibazo nibyo bigomba gukemuka ariko hari ubwo ubona n'ababifite ntabwo ari ukubacarenginga cyane tubahana ariko ni ukugira ngo tuganire nituramuka tugize amahirwe bakadutora tubereke tugirane inama duse n'abashaka n'abantu b'inzobere bamenyereye kumanaginga amakipe ibintu byose bizamukane niba tuvuga ngo turaforuma abantu bakiri bato bakina umupira ariko nta n'ubwo n'abaforuma udafite n'ubuyobozi bwiteguye kubikora ngo bivugire muri federasiyo gusa cyangwa se ubivugire kuri mikoro nk'uko naje kubivuga tugomba kumanuka hasi tukaganira n'abayobozi b'amakipe niyo ba nyira federasiyo niyo tuzakreye amasantere dukore tugerageze gutegura za kompetisiyo z'abana bakiri bato kuko n'ubundi guforuma umwana nta kompetisiyo ntacyo biba bimaze agera akabyibagirwa hari no kuganira n'ababyeyi cyane cyane muri football femine mu bari n'abategarugori ariko ni hose muri rusange abana bacu bagakina umupira bumva ko ari n'ikintu cyabatunga ni ibintu bihera mu mutwe ngira ngo urebye nk'ingero umuntu wakinnye umupira
cyangwa se family yakinye umupira ubona abana bose bakomoka bagerageza gukina umupira ariko buri cyarusha abandi ntabwo njya nemera ko impano cyane cyane ya sport iva ku babyeyi menya no muri science bitakoroha gusobanura ariko igihari ni nzira uyu muntu afite idol ufite umuntu ukurikira ubona aho byamugejeje nta utanye motivation uya muzarebe hari nubwo usanga umwarimu byarabari doctor medicine doctor kabyara medical doctor kabyara abaganga abana bacu bashobora kuba bakina umupira ntabwo nemera ko abanyarwanda turi hasi muri football ugereranyije n'ibihugu duturanye cyangwa se na Afrika muri rusange ahubwo dushobora kuba tuvuka abana bacu bikina ngo abantu benshi twese dufite abana shobora gutwara umwana wawe gukina umupira kumva ari ukugira ngo abonane n'abashuti be n'abaniversaire bazamutumire nabo batumire ariko ubaye uri umushinyi warakinye uri nk'umulegend umwana wawe yabatekereza ko azakina muri APR muri Lyon Sport no muri Zamukura ibyo deja bashiri bato bikabatandukanya ku buryo bw'umwitangire dedication mu kazi bakora so ngira ngo tushizemo n'ababyeyi cyane cyane muri football féminin kuko byo dufite ikibazo gikomeye cyo kutagira aho barebera ntabwo tujya role model cyane twagaragariza abana b'abakobwa abayidore bafite ba nkuko nko mu mupira w'amaguru w'abagabo bihari hari ingero nyinshi tuzajya muri byinshi noneho tujye no gushaka abatera nkunga ku byose bikorwa n'amafaranga ku buryo noneho busobanutse twashatse muri timu yanjye harimo umuntu ubizoberemo cyane ufite ni na kampani y'ibintu bya marketing kuburyo yatweretse gahunda ye tukabona football y'u Rwanda ishobora kubona abaterankunga federation ikipe y'igihugu amakipe yose muri rusange bigiye kuba nk'ibyo dufite ubu ngubu yego turabafite bake badahagije ariko abenshi urebye ni ibintu bya sympathy n'ubufana bamwe nari n'abanyamuryango haba harimo bias ku buryo ubona ari ugufasha cyane cyane kuruta uko biba win-win ibyo rero bituma utabona benshi bituma nabo ubonye bigenda binajyanye nabo ubwabo uko bameze hari ubwo umuntu ashobora kugira ibibazo akabihagarika kandi nawe wireba kuko yagize ibibazo turashaka gukora ibintu bi sustainable muri football ariko tugarura izina cyane cyane kuko nicyo kizatuma banatwumva nagira ngo munyemere ngakomeza gake tuzagira hose kuko turifuza ko n'abanyarwanda muri rusange abakunzi b'umupira w'amaguru nabo baduha inkunga yabo ntabwo abanyarwanda muri rusange bareba umupira nubwo ubu ngubu hari ikibazo cy'icyorezo cya covid ariko na mbere yaho ntabwo bareba umupira barawurebera kuri social media ni ibintu byiza barawurebera amakuru barayashaka cyane cyane amakuru yo hanze ariko ntabwo abanyarwanda bashyirya kuri stade kandi kuri stade cyambere harimo motivation y'abakinnyi ntabwo nigeze kuzana umukinnyi rimwe muvanye mu bihugu by'abaturanyi kandi ubona ari umukinnyi bari ufite experience umugejeje aho ikipe nyobora iba akinye mashi ya mbere arambaza ati ariko hari indi kipe iba hano wenda ishobora kuba irusha amafana Mukura ntayo ni ya mbere hano munarumiwe urundi rugero nabaha murebe ikiganiro cyanyu mukora ubugiye ukareba nk'abantu barimo bakurikirana kuri social media platforms zanyu ukagereranya n'abajya ku kibuga nta hantu yabihuriye namwe abantu babitekerezaho mukadufasha nawe muri abarimu beza mukabakangura nabo kuko guteza imbere umupira w'amaguru no gukina neza cyane nk'uko abanyarwanda babyifuza kuhagera no kugira ngo abanyarwanda baze baduhe nkunga y'amafaranga kuko biriya bintu birimo n'amafaranga nta wabica ku ruhande ariko nta guciye mu ijambo perezida nibaza ko ari challenge ahubwo kuri mwebwe kuvuga ngo ese kuki ese produit tubaha yaba ibakurura nibyo narindimo ese ikibazo siho cyaba twebwe tugiye ku improving iki kizatuma nibyo narindimo ngerageza gusobanura umupira n'uwo bafana nibipfa buriya ni football ni y'abanyarwanda ni igihugu gihomba harimo n'amakarasuma y'igihugu ibihugu bitera imbere bikanamenyekana kubera football ibyo ndabyemera ko tugomba kuimproving ibintu byose nayo mpamvu tubifite muri gahunda ariko nabo kudutera ingabo mu bitugu sinzi ikiba cyabanze icyo ari cyo kuko no mu byo dukeneye kugira ngo
tugira ibyo twimprovinga harimo ubwabo kuba bahari eh dukeneye inkunga yawo kandi niyo inkunga ngira ngo nto ishoboka harimo abanyamuryango mu makipe harimo batanga za cotisation kandi zitubutse harimo batanga inkunga zigaragara ariko umufaramuto ukunda ikipe abana bashiri bato ageze ku kibuga buriya nubwo yasakuza umukinyi wasinze igitego kuri machi kuri kiyo bimuhimbaraga ibintu byo gukina bisa naho nizere ko uko dukina hari covid bitazakomeza ko nundi hari no waza akavuga ati nta cyahindutse hari stade zimwe na zimwe rwose ubu ngo mu gihe cya covid nuko byari bimeze mbere ndashobora kuko zitandukanye kandi ni ikibazo gikomeye turereka abantu ngira ngo umuntu wese akaza akora ukeneye abantu bagusupporting so ndemera neza ko hari ibigomba gukorwa mu bashinzwe kuyobora football bitari muri federation gusa ariko muzadufashe muduhiture n'abafana n'abakunzi b'umupira w'amaguru aho badufashe twinjiranemo byaba byiza hanyuma president wenda ni byinshi cyane mu muteganya ni muramuka mutowe gukora muri iri yanzu imikoranire y'inzego hagati yanyu wenda n'izindi nzego wenda zibakuriye urugero ibyo twagiye tubona hagati y'imikoranire ya Ferwafa cyuye igihe ndetse na ministeri ya sport hari kugeza ubu ngubu ibyo byo muraza akubijera gute muraza kwemo gute ministeri ya sport ni institution ya leta federation nayo ni institution ya football uburyo imikoranire ubu ngubu yari imeze mu gihe twe tutaratorwa ngo tunahabwe izo nshingano simbizi ariko ndakubwira ngo byagombye kuba byiza twe rero nka gahunda yacu mu kuzakorana nabo ku buryo bwa hafi nta nubwo ari na ministeri gusa ibyo dukora ni iby'abaturage ibyo abaturage ntabwo wakorera abaturage udakorana n'igihugu kuko niwo muvugizi w'abaturage wa mbere urenze ibindi byose tuzakorana n'inzego za leta nta nubwo byanashoboka tudakoranye n'inzego za leta turakoresha polisi ku bibuga turakoresha infrastructure za ibikorwa remezo byubatswe na leta rimwe na rimwe ndanashimira leta cyane ko inafasha cyane muri football muri baterankunga navugaga tugomba no gushimira n'abashye dufite nayo ikwiye kubishimirwa kuko igira uruhare runini cyane muri iterambere rya sport kuvuga rero kutazakorana na ministeri ibiri hafi aho cyane cyane kuri equipe nationale izindi ministeri zararekuye ikipe y'igihugu ibere ya federation kuva rero kuvuga kutakorana nabo ntabwo twe tubifite muri gahunda ahubwo niba bitanahari tuza improving ariko hari gukorana hari no ku hari no gukoraniramo reka bari ko mbivuga byagiye bigaragara ko harimo akantu niba nakwita kugongana niba nabyita kwivangirana niba nabyita imikoranire itari myiza sinzi uko nabyita ariko byagiye bigaragara ko bigera ku mutoza w'ikipe y'igihugu ugasanga harimo kugongana bamwe inshingano barazivanga abashinzwe gutanga amafaranga barashaka no kujya mu biri tekinike abashinzwe ibiri tekinike barashaka kujya mu by'amafaranga ugasanga harimo akantu ko ku buri gihe nyirango habari amategeko asetinze kuri buri kintu cyose hari uburyo ibintu bigomba gukorwa buri gihe iyo abantu batabyubahirije agomba kuzamo ikibazo gusa twe icyo tureba cyane ntabwo ari abantu kuko hari nubwo na kamera y'umuntu ishobora kuzamo turareba institution nka institution nuko zikoze ni institution zigomba gukorana ibyo ngibyo mubwira byabaye mbere simbizi ariko twe turamutse tugira icyizere tuzakorana nabo kandi ntabwo dutekereza ko hari ugamije kutuvangira cyangwa se natwe ngo tugire tuvangira ni abantu n'ubundi bashaka ko football itera imbere ahubwo natwe tuzagerageza tujye muri uwo murongo kugira ngo twese duhurize hamwe imbaraga